Nizere ko mumeze neza cyane mwe mwese mukunda ikiganiro ishya mbahaye ikaze cyane ndi ahisa cyiza ariko muri iki kiganiro ntago mbandi ngenyine nkuko bisanzwe uyu munsi ndi kumwe na Christella makuru iki ahisa cyiza amakuru ni meza cyane meze neza meze neza umukaya n'imisatsi miremire of course ntago nari imberutse ntago nari imberutse kumwaka ushize ugifite ya misatsi cyangwa ni injwi ya gordo ya cyuzuzo so golden ayivuyeho nigira kuri iyi ngi urase neza ariko urakoze cyane nuko cyuzuzo umeze neza ya ndakubona umeze neza cyane yese ubwo twizere rero ko nabakunzi bishya mwese mumeze neza natwe tumeze neza mukanya ni hot topic kimwe mu bintu biranga abantu habamo n'imibereho yabo ya buri munsi ubuzima ndetse n'uburyo bitwara ariko noneho bikajyana n'ibyo dukora ibyo turya uburyo tubaho mu buzima bwa buri munsi ibi rero bishobora no kuba byanatera indwara zitandukanye hari akenshi bakunze kubyumva muvuga ngo indwara zitandura aha rero ukibaza izi ndwara zitandura bigenda guteziza gute biba byatewe n'iki ni nayo mpamvu uyu munsi twashatse kugira ngo tuganire tugaruke kuri izi ndwara ese ubundi kuri ubu ngubu bihagaze gute kera tukiri abana wajyaga kumva bakubwira ngo umuntu arwaye diyabete ukavuga ati yo arapfuye iminsi ibiri bakubwira ngo arwaye kanseri ese mana bizagenda gute ariko nanone nahoze ndi kubona ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC cyaragiye cyerekana imibare cyerekana ko mu mpfu zibaho mu Rwanda zishobora guturuka ku bintu bitandukanye 44% ushobora gusanga bizana turutse ku ndwara kuri za ndwara zitandura aha ndeba nanone OMS cyangwa se ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima rikerekana ko abantu barenga miliyoni 41 ngira ngo mu mwaka w'2018 n'2019 bahitanywe n'izi ndwara urumva ko ari ikibazo gikomeye so ni muri uru rwego ntabwo turi aba expert mu bijyanye n'izi ndwara ni nayo mpamvu ku meza yacu turi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi ni Dr Evariste Ntaganda akaba akora muri serivisi y'indwara zitandura ndura muri RBC cyangwa se mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima twahaye ikaze cyane. Ese izi mpamvu n'imibare muri rusange ko abanyarwanda tumeze gute ku bijyanye n'izi ndwara zitandura. Murakoze cyane. Nishimye nabashimiye kandi. Kubona abantu nk'amwe abajene murimo kuganira kuri izi ndwara nkeka ko n'abandi bagenzi banyu cyane cyane gitsina gore nibo batakunda gutekereza mu ibyo bintu byo gukora siporo babareba bavuga ati koko niko bimeze kandi nkunze ubuhamya bya bwawe ikindi ndashimira ko mwadutumiye muri abafatanyabikorwa beza tuzakomeza reka rero ngaruke nko ku kiganiro nyirizina indwara zitandura indwara zitandura ni iki indwara zitandura ni izo ndwara zose nakwegera twasangira twagumana igihe cyose ntabwo umuntu ayitera mugenzi we cyangwa ngo ayanduze mugenzi we ni iryo jambo niho bisobanura ariko zigakunda iyo zaje kuba ari indwara bazita za karande ariko za karande mu buryo kubera ko ahenshi iyo ufite wenda nka diyabete ubwo ndashaka kuvuga ku ndwara zitandura ufite diyabete umuvuduko w'amaraso indwara z'umutima zitandukanye kanseri indwara zo mu buhumekero nanone za karande izo zose ni indwara zitandura ni nyinshi ariko izo ubona nagushaga kuzo dukurikirana umunsi ku wundi muri serivisi y'indwara zitandura muri RBC dukomeje rero kuvuga ngo ni kuki zirimo kwiyongera ese cyangwa bimeze bite muri rusange abantu benshi barabitubaza bati ko izo ndwara zisaba abantu umuntu agafite kanseri imaze abantu ati indwara z'umutima zimaze abantu niyo mpita mbabwira n'ibizitera cyangwa icyo twita risk factors nabyo ni byinshi reka mfate nk'urugero nimvuga risk factors cyangwa se intandaro yo kurwara indwara zitandura wumve ko ni ikintu gifitanye isano no kuvuga ngo uri muri ubu buzima runaka ushobora kugera kuri ubu buzima runaka reka mpere ku buzima amene kunywa itabi kera baravuga ngo nta mupfu itabi ariko ubu njye mbwira abantu ko hari abapfu itabi kubera ko ni intandaro y'indwara zitandura zose kanseri indwara z'umutima
umuvuduko w'amaraso indwara zo mu buhumekero abagore batwite urumva aho ni risk factor imwe gusa ku itabi tujye ku nzoga inzoga ni risk factor y'indwara za diabetes indwara z'umutima impyiko nazo zishobora kwandika umwijima kanseri zitandukanye cyane cyane yo mu mihogo yo mu nda ubwo urumva ko nayo ubwo wenda ngarutse inyuma nkavuga nko ku itabi dufite karindwi n'igice kimwe tuvuye kuri 12 n'ibice 9 ubwo ushobora guturuka wenda ko habayeho ubukangurambaga bwinshi inzoga zo ziri kuri twavuye kuri 41 tugeze kuri 48 imibare miremire ku bantu bakoresha inzoga ikibazo cyabazaga ngo abantu bakoresheje inzoga mu minsi 30 ishize nuko ukagenekereza ugasanga tugeze kuri 48 twajya ku ndyo rero ari nayo mwakoza kwibandaho cyane yego nuvuga ngo abantu 90% ku ijana gushyika kuri 99% ku ijana ubwo ndavuga igihe ubwo bushakashatsi bwagiye bukorerwa kuva 2012 gushyira kuri 2021 byari kuri abo bantu ntabwo bafataga indyo irimo indyo yuzuye wenda cyane cyane imboga imbuto ubwo ndaza kubigarukaho nimara kuvuga imibare ubwo nimvuga imibare turajyana na za risk factors kugira ngo ducunguze uburyo umwete hanyuma kudakora imyitozo mu ngororamubiri nabo iki ni ikibazo cyagaragaraga nk'aho abanyarwanda bakora imyitozo ngororamubiri ariko ahenshi usanga umuntu akubwira ati wenda njya ku kazi n'amaguru akumva ko bihagije cyangwa nabwiraga abantu nka cya kibazo umuntu baza ngo ukore icyo ati ndahinga ngo kubera ko ntacyo akora rimwe na rimwe hari abantu bagira umubyibuho ukabije rero ari nawo noneho tugomba ngira ngo gusa nk'aho turi buganireho cyane twavuye kuri 17 n'igice kimwe tujya kuri 18 urumva ko byiyongereye n'ibice bitandatu umubyibuho ukabije cyane hari ibyo bita overweight na obesity twavuye kuri 2018 tujya kuri 4.3 ubwo urumva tugenda twiyongera ubwo ndimo ndasubiza bya bibazo ngo ko izi ndwara zimaze abantu noneho ku muvuduko w'amaraso twavuye kuri 15.9 tugeze kuri 16.18 urumva ko nayo yiyongereye diyabete cyangwa indwara y'isukari twavuye kuri 2.9 kuri 3.1 tujya kuri 2.9 dusa nk'aho ariko nta kigaragara kidasanzwe aha rero ukibaza umuntu akubwira ati ko izi ndwara zimaze abantu ni ukubona imibare iri hejuru twahinduye ubuzima ni byiza ariko ubundi umuntu uzi ubwenge ajyana n'ubuzima ariko muri sekirite sekirite ndavuga muri rusange simvuga sekirite y'amasasu ariko sekirite y'umubiri wawe ugomba kuwurinda ni ukuvuga rero ngo niba dushaka kugira ngo tugende neza imikoreshereze y'itabi urabona biragabanuka ni byiza inzoga ngira ngo na leta ifite ukuntu irimo kubyitwaramo kugira ngo ifate abanyarwanda muri iyo minsi kimwe mu bintu bya mbere banabonye turi imbere cyane ushobora gusanga mu karere ngira ngo sinarebye neza imibare ushobora gusanga mu karere twe twa mbere mu gukoresha inzoga ikindi rero kudakora imyitozo ngororamubiri iki ubundi imyitozo ngororamubiri tuyibara nk'urukingo ku batarwaye tukayibara nk'umuti ku barwaye umuntu agira gutyo bakamubwira ati ukore siporo ati ngewe ati mba ku kazi nuko naniwe ati abana bari bonyine none se abana nubasiga biragenda gute abana ko ejo bundi uzaba wasize ku myaka yawe 45 ukabura arwaye ufite abana batatu urumva ko harimo ikibazo cyane aha umuntu ashobora kuba yicaye maybe arimo aratureba cyangwa dukurikiye akariko akaba afite umubyibuho ukabije kubera ari kimwe wenda mu bintu ni ya lifestyle twavugaga kwa kundi uhindura ubuzima ubundi ukahita usanga na ya ntuza na ya sosiyete yacu ivuga ko iyo umuntu abyibushye aba akize aba ari umukire hahanduye rwose numva nko mu cyaro ho hari igihe iyo umuntu abyibushye niyo agiye kwaka serivisi bareba ubyibushye nyine bakumva ko ari bosi bakavuga uyu ni umukire ariko ugasanga wenda we ku giti cye ntazi ikintu ashobora gukora kugira ngo na ya
kandi zitabashe kuyirinda cyangwa se no kuyirwanya nimba koko yaranamugezeho umuntu ashaka kwibaza ngo ese koko ubundi twagakoze iki nagakoze iki mu gihe wenda sinywa inzoga sinywa itabi bya bindi byose twavugaga bindi by'indi myitwarire ishobora kuntera za ndwara zitandura ariko mfite umubyibuho ese nabigenza gute maybe ntazi nuko barya neza se ubundi iyo bavuze ngo kurya neza umuntu aba yari iki urakoze cyane tugira ibiryo by'ubwoko nka butatu tugira ibidutera imbaraga ibyubaka umubiri n'ibirinda umubiri nuvuga ngo ahenshi bya bindi bidutera imbaraga tubiriye nabi nabyo byadutera indwara urugero iyo ufashe ibiryo byuzisahane ukabirya ukinjira mu gitanda nta kindi ubugiye gukoretse guhumeka cyonyine nuvuga ngo se bya bindi wakabaye ukoresha wenda unyonga nk'igare birajya he nta handi biri bijye bijya ku mubiri wacu nyine duhita tubyibuha ungana gutya kongera byuha icyo gihe rero ntago ubibona ubona ko kusa neza ko no mu kinyarwanda aravuga ngo dore umama usa neza ikiragabo giteye imbabazi icyana giteye imbabazi yashimye urugo ibyo byose rero bikagira ariko reka mbahe agasinariyo keza muri metero 500 imvura irakubye nk'umwana w'imyaka 5 cyangwa se umuntu uyoberanye imenyere bya siporo agira gutya akirukanka abantu babyibushye ariyakira wa mugani nka ya mvugo akareka imvura ikamunyagira ngo ntago urumva ntago ari uko yashakaga kunyagirwa ahubwo yariyakiriye kubera ko ntago abasha kwiruka njye mbwira cyane abantu baba mama nkamubaza ufite abana bangahe ati nkamaze ufite abana nibura ufite nk'imyaka 5-6 ati niyirukansa wamusigatireka sinamufata wamufata ati ntago namufata yamusiga umwana yamusiga bivuze ngo ntago reka rero mwumve ukuntu bimeze iyo umubiri umenyereje guhama hamwe uragenda ukamenyera uko bwote amaraso agomba kujya mu bwonko urugero ufitemo umwuka wa oxygene kuzene nyibara nka esanse burye imodoka isi esanse irahagarara uvuga ngo nawe udafite oxygene ihagije wirukanka cyane nyine ugomba kuvuga hari ukuntu rero abantu bagenda bagakora na kontra n'imibiri yabo akavuga ati njyewe nzajya ni uzajya umpa ubwonko bwanjye cyangwa umubiri wanjye uzajya unyihera oxygene nicariye umpimire igipimo gusa sinzarenzaho noneho rero ya mvura yakuba washaka kwirukanka ukananirwa umubiri ukakubwira ngo ya wamenyereje kugira ngo tujye twigendera gahoro njye nicariye urumva icyo bivuze rero umubiri uko utangiye utagukoresha imyitozo ngororamubiri utangira gupfa ariko burya uko umubiri utawukoresheje niko uzagera kukakubwira uteke niyo mpamvu nk'uko mungana gutya amazi mugana ibya siporo muracyagerageza ariko umubiri wanyu muwuretse wageza ku myaka runaka waratuje ukibaza niba hikingaga nk'uko mwahoze mu biganira ubu ngubu ukaba utabasha gutera intambwe nuko umubiri wakoranye wahaye kontra yo kuvuga ngo twicare twiturize dusinye amadosiye ubwo no mu mabiro ariko no muri supermarket ahantu hari umumama wakoze intebe nziza ihagaze ikintu aho cyakora gusa ni ugutanga balance muri turuware kakira amafaranga asubiza hari abana birirwa bazenguruka uwo mumama mu myaka ya 45 nangwa se n'uwo mugabo ntabwo ava ahari ntabwo ashobora kuva ahari akenshi ubwo niwe utangira ku ruhande aha agatangira kuvuga ati ndarwaye rya duka rye ryamwinjirizaga ryatumye asa neza agatangira kurijyana muri emarayi ku muntu udafite inshuwarensi ukuntu imeze nk'ibihumbi 100 ngahe ugasanga biragiye ejo ukagaruka kuko wa mugongo ntagukira kuko ntiwahinduye cyangwa ya ndwara runaka ntabwo urimo gukira kuko ikirimo kugutera wowe wakoranye nacyo kontra yego ariko nanone umuntu ashobora kuvuga gutya wenda ukavuga ngo wenda ibyo kurya umuntu aravuze ngo tureke ifiriti nyine ndeke ifiriti sinzongere kurya agafiriti sinzongere kunywa agafantase cyangwa hari uburyo nabibalensingamo nkabijyanisha ariko kamera sinongere kurya inyama cyangwa hari uburyo njyewe nshobora kubihuza bigahura n'ubuzima hari umuntu wahise atekereza ko burushete ze bazimukuyeho yego rero ni amakosa na hambere ahangaha tugitangira kuvuga iby'izi ndwara hari abantu bayobejwe nanone ngo urwaye diyabete
akamanuka impinga ngo ajye gushaka igitoki cy'umunyagara ngo abadiabete barya igitoki cy'umunyagara yego noneho kandi umubiri w'umuntu uyu nguyu ubona ukozwe nibyo turya nanone nanone wa muntu natarya agiye kuba afite diabete ariko agiye kujya no muri malnutrition agiye kujya na karansa agiye kubura ibituma umubiri niyo ufashe nka katisi cyangwa kanyama gutyo ukajya muri microscopy muri science bakora ko bikozwe na nama lipide nama proteine ama cellule ubwo niyo mvuga na carbohydrates nibyo ureba nibyo bya bindi bifite ikintu byikora umubiri ukaba hari kukozwe na bya bindi so uwo muntu rero ubwo ndashaka kuguza kuri ibyo ngibyo byano kugira ngo ngoreke kireke iki ntabwo ariko bimeze nuba ngo niba ufite ibiryo tuvuge ibijumba imyumbati imitsima yose ubwo ndavuga masaka yuburo inyameke byose nuko bya bindi bivamo isukari ariko isukari iyo ishyize mari nyinshi ihiri ari nyinshi ntabwo kuvamo isukari kugera ikakurwaza yego nuvuga rero umubiri ubagusaba ngo ukoreshe ushyiremo munda yawe iki giye umubiri ugiye gukora kugira nko gutegura ngo kuberako reka mpa utanga urugero rwiza umukinnyi coach n'abakinnyi yo yabona uri inyanda utarya ashaka kubwira ati umunsi nagukina yego kuberako arakubwira ati rya kugira ngo uze kubasha kugira gute kubona imbaraga z'ikintu none se umukinnyi nafata isahane yuzuye ibiryo nanjye nkafata isahane yuzuye ibiryo wakajya gukina njye nkajya kuryama cyangwa nkajya kwicara nk'insinyama dosiye muri biro byanze ukunze bya biryo reka rero mwumve ukuntu ibiryo birwaza iyo uriye ibiryo tubifite ibinure by'ubwoko bubiri dufite iyo bita cholesterol tujyana ibyo triglyceride cholesterol ikunze kuza mu bintu bigeranye n'amavuta hari amavuta ava mu bimera hari amavuta ava ku nyama ariko izo cholesterol zose turazikeneye ariko hakaza cya kibazo cy'ingano noneho dufite cholesterol tukagira triglyceride triglyceride zo ndagenekereza ni amavuta tubyita amavuta ko ntabwo ntumenye uko triglyceride nyita byo triglyceride iyo ahenshi iva mu binyampe mu masukari hanyuma iyo uriye ibyo bintu rero buriya hari ukuntu abantu bajya bagira gutya akamanuka iyo ngiyo ngo ajye gushaka ngo abantu baba bagande ngo bateke ibyo kurya bitarimo amavuta barakubeshye kubera ko niyo utarya ibirimo amavuta ukarya kawunga ukarya ibijumba ntubirye mu kigero cy'uko umubiri ubikeneye bizavamo amasukari amavuta ayo bita triglyceride niyo mpamvu abantu benshi uzihagararira hariya kuri karitsiye ya komisiyari uzasanga abagabo benshi basa nkaho ahagaze gutya n'abadamu barabyakira usa nkaho twemera ko abadamu nyine agomba kuba afite urudaro runini ngo kuko yabyaye ariko buriya ntabwo ari byo ni ukuvuga ngo iyo triglyceride ayo mavuta yikora mu mubiri iyo uriye ibintu by'amasukari niyo avamo kutuma tubyibuha ukabona nyine amavuta ibyo binure bikajya ku mubiri wose ariko ahenshi bikunda kujya kunda no ku matako niyo mpamvu abantu benshi hano ku mugongo umuntu akazana byandi twita ibinyanyanza niyo mpamvu ubona abantu benshi usanga babyibushye cyane cyane abadamu bijya ku matako abagabo bigaragara cyane cyane ku nda umva rero ku bantu batwumva umve denja irimo mu binure iyo ubyibushye ibinure biri ku mubiri wawe yego nabyo si byiza ariko ibinure byo kunda urumva ngo iyo ubona umuntu afite inda iri ntabwo ari inda y'indi niyo y'ubusambo inda yo kuba ubyibushye ni ukuvuga ngo uba ufite ibinure ku mutima ku mara ku mwijima ku mpyiko kuri bya bindi biri hano imbere ibyo ngibyo ni nko kuvuga ngo no mu nda ufute ni ukuvuga ngo ntigikuvureri cyangwa ikiringiti cyaje kigatwikira noneho rero ibyo binure urumva ko wabyibushye ukabigira ku mubiri wose ibyo kunda nibyo bivamo za ndwara dukunze ko byita ngo ni cardiometabolic syndrome cardiometabolic ni ukuvuga ngo umutima diyabete umuvuduko w'amaraso ibinure byinshi ni syndrome ni korekise y'indwara ni indwara zitandukanye zishobora kugira umuntu rero njya mbwira abantu bose ngo ubona ufite
inda yatangiye kuza umukandida wa diabete umukandida wa hypertension uri kandida w'indwara z'umutima za kanseri hari abagabo benshi rero babumva ari rikse kuko njya nibuka hari umugabo kere wacu twe duturanye rwose yaratarabyuha ariko akajya azamura ipantaro nyine akayigeza hejuru nyine akavuga si njye nzarota nyine ndiyandije ariko ahantu yaziye yazanye n'ibyo bintu byose uvuze nicyo cyabaye ikibazo ahenshi rero urumva ushobora kuba utanywa inzoga ariko we nkunda gutanga ingero kugira abantu babyumve tugiye ahantu gusohoka wowe unywa inzoga nyinywa fanta ugasaba mitsingi imwe nkasaba fanta imwe ugasaba mitsingi ebyiri ya kabiri nkafata fanta ya kabiri nyuma y'igihe ubwo kandi haraza n'ibyo turi burye ariko nyuma y'igihe aho dusohokeye nyuma y'igihe turajya kuryama bya binure y'amasukari rero bya bintu byose wariye utarwana ngo ujye kubikoresha bisohoke ubwo ni aduye kurimo ni umwanzi wakwinjiyemo ukibanira n'umwanzi ukishima kandi isaha yose ni time bomb niyo mpamvu ugira gutyo ugasanga umuntu aragenda gutya ngo kanaka yapfuye ngo byageze gute ngo yapfuye bajya gusa ngo yageze stroke kubera iki stroke se niba ubyibuha gutya hanze hakagaragara umutsi wose ntubyibuha noneho wari ufite karibamini umwenge ugana gutya kubera ibinure wagiye ugira gutya hanyuma ugasanga uko umutima utera amaraso ntabona hanyura uko imitsi y'umuntu igenda ijya hirya tugenda tuba duto utwo dutsi duto rero nko mu bwonko tuba ari dutoya kakajya gutya kagaturika amaraso akajya mu ntoki urumva umuntu yari ari aho mwajyanye ubukwe ngo arapfuye kubera ko so bivuga ngo ikibazo ntago ari wenda ibyo twariye ahubwo bya bindi twariye tubisohora muri wa mubiri wacu yego ni ukuvuga ngo ariko biragendana nanone ni ukuvuga ngo kurya nabi tubibara mu ngano no mu bwiza karite na kantite niba wariye ibiryo nyine twavuze bitera imbaraga ibyubaka umubiri n'ibirinda umubiri noneho nudashyiramo nka bya bindi birinda umubiri aribyo nabyo nahoze mbereka ko 99% abantu badakunda imboga n'imbuto bivuze ko nyine uririra imyumbati yawe kawunga yawe ariko ukibagirwa imboga ariko kugira ngo noneho mbigarure abantu bakunda kwitwaza ngo ibyo bintu bihenze se ngo none se twagira gute ariko reka nkubwize ukuri abantu aragenda akajya gukora igifundi cyangwa ikiyede ntanga urugero rwanda ku bagabo yaba ataha akanywa nka mitsingi eshatu munsi zamanywa imboga ku manywa yariye irindazi ku manywa yariye banywa na zino inzoga z'inkorano akanywa none ugasanga bufite nka volume ya 40 volume ya alcohol bavuga 40 ariko ushobora no gusanga ishobora kubirenga aho ngaho akanywa siduire ebyiri ariko akakubwira ati sinabona amafaranga wenda ikiro cy'inyama cyo kugira ngo ntogose abana natwe twese turya tunywa uwo mufu ntekereza ko harimo n'imyumvire cyane ku bintu bijyanye n'imirire imyumvire y'icyo dutekereza ko dukwiriye kuko rimwe na rimwe hari igihe umuntu umubwira ngo imboga n'imbuto akakubwira ati ibyo bintu ni iby'abakire ntabwo ari ibyanjye ntabwo kuko ni gakeya n'umuntu ucuruza izo mboga n'imbuto uzamubaza niba mu rugo yasizeho niyo yaba byeze uzamubaza uti se uzibaza niba mu rugo yasizeho icyo kiro ngo abana baze kukiryaho cyangwa nawe aze kukirya nataha usanga akenshi avuga ati n'iby'abakiriya n'iby'iki ugasanga bo nyine bafite indi mirire itandukanye niba yejeje izo mboga izo dodo ni gakeya uzasanga bari kuziteka nawe ubwawe ugasanga ntabwo uri kwishyira muri kategori y'ibyo bintu ugomba kurya birahenze yego nibyo ariko rimwe na rimwe ugomba kwibaza ngo si ibyo ndi gushora nibyo byinshi kurusha ibyo nzashora njya kwivuza yego kuko nanone buriya njya ntekereza ko nubwo bwose duhangayika cyangwa iki buriya hari ukuntu turi na batoya twari active kurusha uyu munsi umwana kugira ngo bazamureke anakine muri quartier biragoranye kuko ntabwo uzi wenda abo baturanye
uko bimeze cyangwa si yo karitsiye atuyemo hari ukuntu natwe kuba active hari icyo byadufashaga wenda nubwo tutabaga buri gihe turi kurya ibyo nziza cyangwa si ibiryo byiza ariko noneho ugasanga no kuvuga ngo ngiye kuvuga ngo ngiye kwigomwa nkuko twigomwera ukavuga uti ndi gusevingira imodoka ndi gusevingira inzu ndi gusevingira akavakanse ndi gusevingira ikintu kiza nifuriza famiye ni gakeye uzasanga umuryango uvuga ngo reka twicare turebe uburyo twa budgetiza uburyo tuzajya turya uko tuzajya tubaho reka wenda dusa nkaho tugana no kumusoza iminota y'imbere tugenda dr atubwire nk'umuntu dukurikiye akakanya twitware gute kuri izi ndwara njobana no kwicara nkavuga eh lifestyle ibi ese ni ukukora siporo buri munsi ni ukurya bya bindi wavuze buri gihe nimba ntabifite ubushobozi twese siporo twakora nimwe mbese twitware gute ari nako kandi tugana kumusoza kintu tugomba gukora no guseza no gusesera amasezerano ya masezerano yagiranye n'umubiri wawe kudakora siporo uyasese ya masezerano no wakoranye n'umubiri wawe kuyaha inzoga zirengeje uyasese ibyo byose byo nagiye mvuga izo risk factors zose tuzi control ariko ku kibazo cyo gufata amafunguro nyirizina no kurya ibiringaniye ikibazo cya siporo nta gipimo cyayo gihari wakora ishoboye ariko ukagenda wiyongera nko ngubu ntangiye gukora siporo uyu munsi ntayikoraga nzanziruka nka ningera muri metero 100 nanirwe ariko ejo nongera nimenyera nzatangira nkora kilometero ejo bibiri ejo bitatu yego gutyo rero bizatuma twirinda ko nababwiye ngo cyane cyane imyitozo ngororamubiri ni umuti ku batararwara n'urukingo kuba atararwara akaba umuti kuba amaze kurwara dusoza reka mbahe urugero rwiza hari abantu bita abadivemo umunsi wa karindwi baraje baratubwira ati muze mudufashe turebe gahunda ikintu bita kurwanya indwara bakoresheje siporo mu bantu bakuze dutangiye nanjye baza kundeba navuze urafata umusaza w'imyaka 78 ngo uramujyana muri siporo nkumva bisa nkaho bitaza neza ariko urumva niba bari batangiye gahunda turagenda twabitangiriye kuvuga nko kuri stade ugashyika hano nko kuri convention hall noneho ariko byari nko kubironshinga kubitangiza nyuma y'umwaka ariko noneho bahitamo kubera ko basenga kuri kuwa gatandatu ku cyumweru bajyaga ukazenguruka stade amahoro abo basaza iba nka gahunda bazenguruka nyuma y'umwaka rero tujya gukora integration kureba uko byagenze naratangaye ubona umusaza ubundi aba basaza bacu cyangwa abakecuru yagiye kunyura ahantu hari amesikariye arabanza agafata akamanura ukuguru akagushyira akongera akashyiraho ukundi akumva ko yagize ariko noneho umusaza atera intambwe akavuga ati dore narakize ngo ndavugira cyane kubera ko dufite abantu bakuze barwaye kandi nabwiye ko siporo rimwe na rimwe ari nk'umuti batinyuke niyo yakoresha kumva ati ngende n'amaguru abafite utugare batunyonge barekeraho kumva agomba kwicara ngo ndisanze ndetse kuba turi ahantu mu Ruhengeri dukora working session turimo gukora mbona abantu umugore n'umumama ngira ngo bakuze bafite imyaka za 50-60 twari dufite working session y'iminsi itanu buri gihe twari tureba tukabona bicara imbere n'inzu yabo bicariye tukavuga ngo dore n'uburiya niko abantu barimo kurwara tutarizi icyo mvuga rero abantu bamenye ko izi ndwara zihari kandi no kuzirinda bishoboka yego reka tugushimire cyane dr kuba witabiriye ubutumire bwacu wenda no mu yandi masesiyo tuzakomeza kugenda tuganira imbere tuzagutumira n'ubundi ukaza tugakomeza gushishikariza abantu bose girls ukora siporo nkora siporo cyuzuzo marshe murayishoboye cyane kandi buri wese ntekereza ko akora siporo kwa kundi dr yabitubwiye uburyo uyishoboye ikibi ni ukwicara ukarya warangiza ntubashe no gukora ya myitozo ngoramubiri nizere ko rero hari byinshi mwakwiyemo kandi mugiye kugira ubuzima bwiza ubuzima buzira umuze reka tubashimire mukomeze kunogerwa n'ibindi biganiro